Ese wigeze gukunda umukobwa ariko nawe akabura kumenya nimba nawe agukunda? Nimba ibi bintu bimubonaho cyane, wamureba cyane ukabona ibi bintu ari kubigaragaza cyane, ariko ukongera ukibaza uti ese sinjye uri kubyishyiramo cyane? Uyu munsi rero ntabwo turi buvuge ibintu byo gutekereza gusa, turi buvuge ibintu bifatika bigaragara mu buzima bwa buri munsi, ibintu ushobora kubona ugafata umwanzuro usobanutse. Nimba ushaka kumenya ukuri kuri uwo mukobwa uri gutekereza ko nimba ashobora kuba agukunda, reba iyi video kugeza ku musozo, urasobanukirwa ibyo science ivuga ndetse na realite. Ikintu cya mbere ushobora kubona ku mukobwa ukamenya nimba kuko agukunda, ashaka kuvugana nawe kenshi. Iyo umukobwa agukunda by'ukuri ntabwo ategereza ko ari wowe umuhora iruhande gusa, nta nubwo ategereza ko ari wowe umwandikira gusa. Azakwandikira akubaze ko umeze, akwereka ko akeneye kuvugana nawe. Ibi ntibiba ari impanuka, ni umutima ushaka kugera hafi y'uwo akunda. Ariko nimba ubona ari wowe akenshi utangira ibiganiro, icyo gihe haba harimo ikibazo. Ariko nimba nawe ajya acishamo agatangiza ikiganiro, icyo gihe biba biri mu murongo mwiza. Ikintu cya kabiri ushobora kuraho ukamenya nimba umukobwa agukunda, aguha attention idasanzwe. Iyo muri kumwe ntaba ari kuri phone ye cyangwa ahandi, umwanya we wose cyangwa se ibikorwa bye byose biba biri kuri wowe. Gusekera akumva ibyo uvuga ndetse akakugaragariza ko ari wowe umufitiye agaciro kurusha ibindi byose. Iyo uwo mukobwa agukunda ntakubona nk'umuntu usanzwe, akubona nk'umuntu w'ingenzi mu buzima bwe. Dore ikintu cya gatatu ushobora kubona ku mukobwa ukamenya nimba koko agukunda, yibuka utuntu duto duto mwakoranye cyane. Wigeze kuvuga ibintu byoroheje, hashize iminsi akubwira ati wari warambwiye ibi sibyo? Icyo gihe aba ari mu murongo mwiza. Ibi si ibintu bisanzwe, abantu bakunda kwibuka ibintu by'abantu baba bitayeho, ubwo icyo gihe aba ari mu murongo mwiza. Niba yibuka ibyawe, menya ko uri mu mutima we. Icya kane ushobora kumenya ku mukobwa ukamenya nimba kuko agukunda, akwereka ko akwitayeho, akubaza uko umeze, niba wariye, niba ufite ikibazo. Iyo uri mu bihe bikomeye ntabwo agutererana, agerageza kukuba hafi no kukugira inama. Ibi ni urukundo rugaragarira mu bikorwa, si amagambo gusa. Ikintu cya gatanu ushobora kubona ku mukobwa ukamenya ko agukunda, agira ishyari rito, akugirira ishyari rito ariko atari ishyari ribi. Reka tuvuge ukuri, iyo umukobwa agukunda ntazishimira kukubona uri close cyane n'abandi bakobwa cyangwa se wegera abandi bakobwa cyane. Ashobora kukubaza ibibazo byoroheje cyangwa akakugaragariza ko bitamworohereye. Iri shyari rito si ribi, ni ikimenyetso cy'uko akwitayeho. Ikindi kintu cya gatandatu ushobora kubona ku mukobwa ukamenya ko agukunda, ashaka kukumenya byimbitse. Ntabwo muganira ibintu byoroheje gusa, azakubaza ati inzozi zawe zari zimeze gute, ejo hazaza hawe hatekerezaho iki, uko ubuzima bwawe bumeze. Ibyo nibyo bibazo akunda kukubazaho cyane. Iyo umuntu ashaka kukumenya gutya, aba ashaka umwanya mu buzima bwawe. Dore ikindi kintu cya karindwi ushobora kubona ku mukobwa ukamenya ko agukunda, yiyitaho cyane cyane uko agaragara iyo muri kumwe. Iyo azi ko muri bubonane ariyitaho cyane, ashaka kugaragara neza cyane iyo muri kumwe, kuko wowe uri umuntu ufite agaciro mu maso ye. Ntibivuze ko ashaka kukwiyerekanaho gutyo gusa, ahubwo bivuze ko ashaka kugushimisha. Dore ikindi kintu cya munani ushobora kubona ku mukobwa ukamenya ko agukunda, body language imuvamo, cyangwa se ibimenyetso by'umubiri bimuvamo. Hari ibintu umubiri uvuga ariko umuntu utabivuze, akwegera hafi. Iyo muri kumubona ari kukwegera hafi, atangira kujya gukoraho byoroheje, ndetse atangira kujya gukurikiza amaso kenshi na kenshi. Umubiri ntabwo ubeshya, iyo umutima ukunda umubiri urabigaragaza. Dore ikindi kintu cya cyenda ushobora kubona ku mukobwa ukamenya ko agukunda, aguha trust cyangwa se icyizere. Ashobora kukubwira ibintu bye by'ibanga, ibimubabaza, ibimushimisha cyangwa ibibazo bye, ndetse ibi bintu ntabwo aba abibwira buri wese ubonetse. Iyo abikubwiye gutya uba uri umuntu wihariye kuri we, icyo gihe utumenya ko agukunda. Dore ikindi kintu cya 10 aricyo cya nyuma dusozerejeho ushobora kubona ku mukobwa ukamenya ko agukunda, aguha umwanya. Wibuke ko igihe ari ikintu cy'agaciro ku mukobwa, nubwo yaba ahuze ashaka kukubonera umwanya, nta kwirengagiza, nta kugenera ibisigaye. Iyo uri kumubona ukabona ko kwirengagiza, icyo ni ikimenyetso cy'uko atagushaka. Ariko mu gihe uje ndetse ari mu kazi gakomeye, ariko ukabona ari kwishakamo uburyo mwavugana,
icyo ni ikimenyetso kindi cy'uko agukunda ndetse gikomeye. Iyo umuntu agukunda aguha umwanya, iyo atagukunda aguha utuntu tw'utwitozo tw'utu exercice, agashaka inzitwazo zidasanzwe. Rero umwanzuro ushobora gufata muri iki kiganiro ukamenya koko nimba umukobwa agukunda. Reka dusoze iki kiganiro tugufasha gufata umwanzuro. Niba ubona nibura ibintu 3 cyangwa 4 muri ibi, hari amahirwe y'uko kuko uwo mukobwa agukunda. Niba ubona 7 kuzamura, ntukomeze gushidikanya, ukuri kuri imbere yawe, uwo mukobwa aragukunda. Ariko ikintu cy'ingenzi ushobora kumenya muri ibi twavuze, ntukishinge ikintu kimwe muri ibi twavuze. Niba ubona ko ikintu kimwe muri ibi twavuze ibindi bitarimo, icyo gihe nta mwanya gufitiye w'urukundo, ahubwo ugomba kuba bwenge. Reba uko yitwara buri gihe, ubufatanye nibwo bugaragaza ukuri. None tubwire muri comment, hari umukobwa waba ubonaho ibi bimenyetso? Andika muri comment ati yes cyangwa se no. Kandi ushaka kumenya byinshi nk'ibi, ubika gukanda subscribe, like, share. Nitwa Jean Olivier, Imana ibarinde.